Gatabazi, minister. Inama ziba ahantu hose no muri ministeri ubwo zirahari no mu turere no mu ntara inama za buri munsi ibibazo bikaguma byiyongeraho kugira ngo bikemuke ni inama zigira zite mwewe mumpe kuko simbyumva bibajije kenshi ntabwo ndabyumva n'ubu ziba inama zigira zite murakoze nyakuba Perezida wa Repubulika mu biganiro twagiranye ahangaha abarangije manda bagaragaje ibibazo by'abaturage bakiriye nibyo bahaye umurongo nibyo bakemuye twemeranyijwe n'abayobozi ko umuturage ari ugomba kuza ku isonga usibye n'inama ndetse nyakuba Perezida wa Repubulika hari n'undi muco n'indi ngeso mbi yo kwiriza abaturage ahantu wabahaye gahunda ukahagera saa munani nta no kubasaba imbabazi nta no kubabwira ibyo byagutindije biriwe bagutegereje izuba ryabishe bagomba gutaha kure byose biragira ibintu byose nyakuba Perezida wa Repubulika twarabiganiriye hano turabizeza yuko bigomba gucika ariko nibyo bigomba gucibwa byo byanze bikunze ariko nimubanze muntambwira icyo bivuze icyo aricyo kuko sindabyumva bimaze igihe bihoraho ndashaka no kugira ngo njye mbanze numve na minimum y'icyo bivamo n'iki hagira unsobanurire kuko ntabwo mbyumva afanagira ngo ikibazo kirimo ni ukutagirye na migambi ugategura inama ku munsi wagombye kwakira ibibazo by'abaturage abaturage bakaza kugana ariko hakaba no kutagenda noneho niba ufite n'inama hari n'undi muyobozi mugenzi wawe wagombye kuba yakira abaturage n'igenamigambi ribi ni gahunda mbi ziba zateguwe turemeza yuko ibyo bintu bigomba gukosokanya kwa Perezida ariko byaba rimwe bikaba kabiri bikaba gatatu inama ubwayo ni iki inama ivuze iki nge ndashaka ikintu mushaka mu nama mbere na mbere abantu bajya mu nama bashaka iki usibye na migambi n'icyo ari kujya mu nama wahura uyu munsi ukagira inama ejo ukaba baturi mu nama ejo bundi baturi mu nama ni inama zigira zite erega ndabibariza iki kibazo ntabwo ari aba bayobozi b'inzego zibanze gusa n'inzego zo hejuru no muri za minisiteri no mu ariho hose no mu ntara n'ibyo ni inama ari inama zivuge ngo zifite icyo ziteguye kandi kigiye gushyirwa mu bikorwa ukakibona ntabwo navuga ngo inama mwakoze iki no tumaze gutera imbere ku rwego rwa moto tumaze gukira n'inka mu rugo afata wa mukobwa mugira umugore n'uba aramutunze meya arabizi abayobozi bose guhera hasi umuyorenge wa cyanika arabizi ndakwinginze ndenganura nta rwego ntageze ariko ku buryo n'umwana twagiye no mu rukiko ngira ngo niho nzarenganurwa urukiko narwo rurambwira ngubwo ngo niba nta mutungo umwanditse ngo nimuha abana kandi harimo abana batatu atemerewe kurera nk'umugabo noneho abayobozi nkibagezaho mudahunga karisiti yakimfashijemo n'uwo bita dederi none ndasaba kurenganurwa guverineri yari araho ngaho agiye kuki mutaroshya imirimo gutyo ibintu bigakorwa bikava mu nzira Gatabazi abo baturage local government simwe mukwiye kuba mumenya ibibazo by'abaturage mukabigezaho bikwiye kugera muboneka ryari murakoze nyakubahwa wowe agriculture industry ni meya ubwo muhuza ibikorwa byari kugira ngo hagire ikintu gikorwa kibi murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngira ngo igisigaye ni uko twese uko bitureba twicara nka one stop center tugafata umwanzuro kuri uruganda ntimuzongere kumva mubazwa n'abaturage kuko rwose no ku bindi ibyo ari byo byose no ku bindi ibyo ari byo byose Minister wa local government icyo kibazo arakizi urakizi icyo kuki kitarangira
wagumya kubinyura ruhande uzi minister wari ubisobanura kandi buradutera umwanya w'iki murakoze nyakwa president wa republika ikibazo cyabwiye ye umundi arasanzwe ariyo companies zakoze yo zirimo bitwa abaseburikoko bakoze no muvugarama nayo tugera muri ibyo bindi tubwire icyo kibazo byagenze bite hanyuma rwemeza murimo enforcement igomba gukorwa nuko agomba gufatwa kugira ngo yishyure amafaranga bari baturage byari bitegereje iyi nama ko iba hano kugira ngo bidakorwa ngira ngo turabyumvise kandi bigomba gukosoka byanze bikunze ariko rero ukuntu mu ruhanya rwose aho twahereye ubuse buragira ngo nge mbagire nte mbigire nte ngira ngo icyari cyakurikijwe nyakubahwa perezida wa republika ni byo nyakubahwa minisitiri w'ubutabera yavuze ubundi icyagiye mu butabera kikajya kubwira ibyo byose twabyumvise bibananiriza iki gukora ibyo mukwiye gukora nicyo niho cyo kibazo niho kiri n'icyo mbaza uwo muntu gukurikiranwa ku buryo bw'amategeko nyine cyangwa buriho buzwi abantu bakarenganurwa uwo ngo nawe wigize ishyana ka niki nta mu buziki numva nta bisobanuro bindi twakongeye nyo kwa perezida wa republika okay so ari iki ari nibindi bimeze nk'ibyo mubikore birangire bive mu nzira murakoze turabikora okay nta nzego ntanyuzemo nabanje mu mudugudu ndamutsinda njya mu kagari ndamutsinda njya mu rukiko rw'ibanze ndamutsinda njya mu rwisumbuye Nyamirambo ndamutsinda nyakubahwa perezida wa republika nkaba nasabaga kugira ngo ndenganurwe mpabwe ibitunga abana banjye nanjye ubwanjye ndi umugore w'isezerano kwa nyakwigendera niyo nsaba Eugene mu karere ka Nyanza rekeraho nakumvise watsinze urubanza imanza zose ku nzego zose hanyuma bigenda bite ninde ubizi ninde hano uzi bite niko byagenze hanyuma yaratsinze hagize amfasha buretse byihorere biturekere murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika nk'uko abivuga nibyo yaratsinze yatsinze umugabo wabo Musabyimana Emmanuel amutsinda hose none tugiye gushakisha uburyo twamwishyura imitungo ye dushakisha imitungo ya Musabyimana Emmanuel yose irabura nta n'umwe umwanditseho dushakisha rero ariko arahari arahari yarakwiye kuba ari muri prizo yarakwiye kuba ari mu jail arahari ariko wabaye uretse ko nakubwiye ngo bindekere arahari nawe meya urahari ubwo byarangiriyeho niko byumva ubwo icyo wafashije gukemura ni iki rero nyakubahwa perezida wa repubulika turaza gukorana na polisi noneho tumushakishe mbere wakoraga iki tukaba tugishakisha iyo mutungo ye yose aho yabiherereye niba idaharize cyangwa urayishakisha kuzageza ryari ariko ikibazo cyawe ndakikurekera ukikemurire niba ushaka gukomeza kuvuga nakubwiye ngo byihorere uravuga ibiki kandi niba wakizanye hano ngo tugufashe kugikemura ubundi kuki utakikemuriye niko meya ubwo niko mukemura ibibazo rero nyakubahwa perezida wa repubulika tuza kumushakisha dukoranye na polisi kugira ngo akurikiranwe uko bikwiye erega iyo bimeze gutya ni ukuvuga ngo hari n'ibindi bigomba kuba bimeze gutya bihari utakemura ntabwo ari kimwe gusa
Sura kemuri cy'uyu nguyu ibi iby'abandi biragenda gute? Twagerageje gukorana n'akarere ka Gasaba aho atuye kugira ngo akurikiranwe ibyo byose turaza kubishyiramo imbaraga. Ariko niyo byaba byananiranye gutyo nabwo mu nzego za leta nta zihari zifasha abantu bameze kuriye. Nta bihari mu nzego zihari nta hantu nabwo bafashwa abapfakazi n'abana bameze batyo nta kuntu bafashwa ubundi. Murakoze afande ku kijyanye no gufasha abarokotse genocide cyangwa n'abandi batishoboye. Hari inzira zikoreshwa kandi nawe turaza kuzirebaho. Ashobora gufashwa mu kubona icumbi, ashobora gufashwa mu mbwira ngo ashobora gufashwa cyangwa bigiye gukorwa. Nge ndababaza impamvu bitakozwe. Afande nidusanga atarimo turabikora ntabwo bikomeye. Ikijyanye n'itegeko arimo gusaba uburenganzira bwe. Ariko erega nta gusubiza ikibazo. Meya ari hano arakubwira ku kibazo cyiza. Meya sibi so murakizi murakicaranye gusa ubu nibwo mugiye gutangira gukora ibyo mushobora gukora n'ubundi ko niho guhereje n'uyu munsi na ryari ko ibyo tuvuga kubanza mutumva. Meya kiriya kibazo urakizi waracyicaranye gusa wibera meya urakihorera. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo cy'uko adafite ahaba ntabwo aricyo yari yigeze angezaho. Kuki utakimubajije cyangwa kuki utakimenye? Wowe uri mwicaraho gusa mukategereza uza kubageza umwe ntabwo mugiyana ngo mumenye ikibazo cy'abantu cyangwa kuki utahereye kuri icyo kibazo yakugejejeho urebe niba nicyo kindi kidahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika namwakiriye kenshi kuri icyo kibazo ubwo n'ikindi azakwira ko wamwakiriye kenshi unanirwa kumubaza n'ubuzima bwe n'abo bana b'imfubyi nabo uko bameze. Ndaza kubikosora nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo ninde hagira umuntu wundi unkurikiranira mu cyumweru kimwe ndaza kubaza ibyuriya bivuga kuriya bagezeho niba mutaragikemura muraza kugira ibyago. Kemura. Ndakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika turabikemura.